Yase ndagusuhuje nanone ngo hayi ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vini Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje mwebwe basangwa mbahaye ikaze mutarinda guhabwa ikaze muba mwahageze kuva kare hafi saa 11 tukiriranwa umunsi wose Imana ibampere umugisha kuko muri abataramu duhorana kenshi ndetse dukurikira tujyana muri aya makuru tubagezaho umunsi ku wundi ego ni byiza cyane yuko dukomeza kujya tubana ndetse mukanajya mudufasha share n'abataramenya Paparazzi TV bakajya bayimenya wowe ari ubwa mbere waba ugeze hano utari usanzwe uzi Paparazzi yacu ariko ukabuhageze nizere kugiye kugubwa neza hano wageze mu gicumbi cy'amakuru kandi ugiye kuyabona koko nta musosi nta kubabara nta no kurogereta uko byagenze uretse gusa kugomba kuba ugiye kuba uri kumwe natwe ndetse tukarushaho kubana nk'uko bisanzwe twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru nk'uko nayo bateguriye tujye kwirukanka tugere hano muri Krasnoyarsk iyi ngiyi Krasnoyarsk ni muri Ukraine mu kibuga cy'imirwano murabizi neza ko hamaze iminsi hasa naho hatekanye tekanyemo ariko ku munsi wo ku wa kabiri abarusiya bagabye ibitero bikakaye cyane by'indege muri uyu mujyi wa Krasnoyarsk nurabizi ko uri haruguru gatoya hafi milometero 55 kugera ku kibuga cy'indege cya Donetsk hazindutse ibitero nanone bikakaye cyane byarimo indege z'abarusiya nanone ntabwo bigeze babasha kongera gutuza batagarutse gutera hano muri Krasnoyarsk irimo iribasirwa muri iyi minsi nta uramenya neza ikijya imbere gusa ibinyamakuru nka The Reason zibavuze ko mu masaha atatu yatambutse hari kugaragara ibitero by'indege ingabo z'abanya Ukraine mu birindiro byabo biri hano Harvoka ndetse aho byari birimo byatswaho umuriro birimo biraswaho n'indege z'Abarusiya ariko kandi ntabwo bari abasirikare barwanira ku butaka ni ibitero bisanzwe ndetse aho babashije no gusenya barangiza zimwe mu nyubako aba basirikare bakoreshaga nk'uburyo bwo kugira ngo bacungiremo abasirikare bamwe bagiye bafatirwa ku rugamba mu bindi bice noneho bahita babazana ahangaha muri Krasnoyarsk rero ku zimwe ku nyubako zibamo abagabo basa n'abahafungiwe b'Abarusiya niho hakubiswe cyane cyane ibisasu bya mizayiro by'ingabo byaturukaga ku bitero by'indege by'Abarusiya ubwo babagabagaho ibitero abanya Ukraine bagize ikintu kimeze nk'igihunga bari kwibaza yuko bashobora kuba batewe ku ngabo zo hasi yenda bakeka yuko bashobora kuba ari ababateye kugira ngo bazi babohoze bene wabo ariko ntabwo ariko byari bimeze ahubwo izi ndege zo zazindutse ziza zibarasaho batangira nabo kwirwanaho kugira ngo barebe ukuntu bashobora kuba bazisubiza inyuma gusa ibi bitero byahazungurutse umwanya munini abanya Ukraine bagerageza kubarasaho ariko bagakubita swata ntabwo bigeze babasha kugira indege n'imwe bashobora kurasa nubwo bari batangiye gusa nabo n'abazikurikiza ibisasu bya Himaru ariko izi ndege aho zari hejuru cyane gusa abanya Ukraine bakekaga yuko bashobora kuba hari bamenya amakuru yuko hariya hari abasirikare b'Abarusiya bahafungiye dore ko ari na benshi nta basirikare bakaba hafi 112 nibo bafungiwe hano muri Harvoka kandi mu buzima busanzwe bahabazanye ari uko bari kubona ko Harvoka ishobora kuba ifite umutekano ndetse nyuma y'igihe kinini cyane hano va Harvoka na Krasnoyarsk nta mirwano ihabera rero ubwo babonaga bakomeje kubagabaho ibitero baketse yuko Abarusiya bashobora kuba bamenye yuko aba bafungwa bashobora kuba aribo baje kubohoza ariko kandi biza kurangira mu by'ukuri ibitero byari bari kugaba bisa naho bigabanutsemo gatoya noneho hano muri Harvoka abanya Ukraine bahita batangira gufata aba bafungwa babimura babavana ahangaha babajyana mu zindi nyubako kuko inyubako ebyiri hano bari bamaze kuzikubita ndetse zihirimye hakomerekeramo n'abafungwa bagera kuri 7 ariko amakuru avuga ko nta mufungwa n'umwe
waba wagize icyaba kigenda nko kuba yapfa uretse ko bakomeretseho barindwi ariko nta kindi kintu baba babaye kandi nabo bakomerekeye muri ano mazu amurusi wa murusi yakubise ikintu cyitwa amamizayiro menshi ndetse agamije kugira ngo arebe ko yashobora kuba yacanganyikisha izi ngabo za Ukraine ziri hano muri Harivoka. Icyo nakubwira cyo abantu basirikare bari muri Harivoka na abasirikare biciyemo ibice noneho bamwe basigara bari kurwana basigara barinze bikino gice cya Harivoka na Kalisinomiyanski abandi basirikare nibo bagiye ahantu hitwa Vehandla babariho bajya kurwana ndetse bakaba bare nafashe n'umujyi wundi bishimiye cyane n'ubu ngubu barimo epfo mu majyepfo ya Donetsk ariko abandi basirikare basigaye muri bino bice nabo bari barazanye n'iyi batayo ya 42 ariko bicamo ibice bamwe basigara ruguru hano muri Kalisinomiyansk na Harivoka noneho abandi aribo bamanutse bajya kurwana bafata umujyi wa Vehandla ndetse bafashe n'uwundi mujyi kugeza ubu rero abanya Ukraine barimo barakora umukwabo wo kwimura aba bafungwa babajyana mu zindi nyubako zimeze neza kuko izi ngizi bari bamaze kuzikubitamo ibibombe bya mizayiro bakoresheje indege babona ko bashobora kuza gushira akaga gakomeye cyane muri bano bafungwa biba ngombwa yuko babashakira ukuntu bashobora kubimura hano noneho babajyane mu zindi nyubako zikimeze neza hano muri Harivoka umujyi wa Harivoka n'uwa Kalisinomiyanski nababwiye kenshi ko ari imijyi ibangikanye cyane ugereranyije n'ikibuga cy'indege ahantu kiri cya Donetsk ariko kandi ntabwo byoroshye ntutekereze yuko nubwo bahari nko mu birometero 55 ntutekereze yuko bushobora gucya mu gitondo bageze ku kibuga cy'indege bagifasha harimo abumva cyane nk'abafana ba Ukraine bakumva yuko ingabo z'abanya Ukraine ziryamiye amajanja hafi n'ikibuga cy'indege mu birometero 55 bamwe bagatangira kwihamagara bagira ngo hari buracya mu gitondo kino kibuga cy'indege bamaze kugifata ibingibi ni nko kwibeshya yewe nkuko wavuga ngo ngiye guhaguruka nkubita umutwe ku ijuru nawe niko ushobora kuba uri kubikeka iki kibuga cy'indege kugira ngo kibe cyagerwaho cyangwa babe bashobora no kuba barwana bakakigeraho ndakakuroga ashobora gupfa abasirikare benshi cyane gusa byaha wamenya bashobora kuza biteguye uko tubikeka bikaba atari ko bishobora kugenda ariko Ukraine nayo rwose hano uyu mujyi yarawugwatiriye wa Kalisinomiyansk na Harivoka kugira ngo ube yenda wawe bashyiguramo byashobora gusaba ingufu nyinshi ariko iyi mijyi niyo ushobora kuvamo byanze bikunze werekeza hano ku kibuga cy'indege cya Donetsk ngayo nguko nyirango murabyumva impumeko izindukiye hano muri Donetsk ni imirwano gusa nyuma y'izindi nkuru twari tumaze kuba kubita za poliziziya rero nkuko biri kugaragara ntabwo abarusi nyuma yaho bagendeye ntabwo barongera kugaruka kwagaba ibitero ahubwo indi mirwano ahantu irimo iravuga ni muri Leyansk rero naho ngiye kubanyarutsa mbajyane yo nyuma ndaza kugerageza ndebe n'ukuntu bwakeye muri Robizine nyuma yaho iyi Robizine ingabo z'Abarusiya bamaze kuyibirukanamo ndaza kugerageza mpanyarukire ndebe impumeko yawe ukuntu imeze no mu burasirazuba bwa Luhansk naho ndaza kugerageza ndebe ukuntu nahanyarukira rero icyo nakubwira cyo imirwano yo hano muri Harivoka na Kalisinomiyansk yasaga niyatuje nyuma y'ibitero by'indege byari bikomeje kubagabwaho ariko ubu harasa n'ahajemo agatuze tuze haramutse hari ikindi gihindutse nk'abataramu banjye duhorana 5-5 naza kongera nkabayabagezaho amakuru mbese ndamutse nyamenye nayo atariho ivumbi ndahita nyabazane ariko ngiye kubajyana muri Leyansk tubanze turebe ukuntu bimeze Uwiteka akomeze aguhezagire jyewe ndahari 5-5.